Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Murakaza neza bana b'Imana kuri buri munsi. Ni muhumure bana b'Imana. Yesu aje kudukiza kuri wa gatanu w'icyumweru cya 12 mu byumweru bisanzwe tariki 25 Kamena 2021. Isomo rya mbere n'iryo mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 17 murongo wa mbere n'umurongo wa 9 kugeza kwa 10 n'umurongo wa 15 kugeza kwa 22. Abrahamu ageze mu kigero cy'imyaka 99 Uhoraho aramubonekera aramubwira ati: "Ni njye Imana nyir'ububasha, ukurikira inzira zanjye ube intungane." Imana ibwira Abrahamu iti: "Uzakomeze rero isezerano ryanjye, wowe n'abo uzabyara, uko ibisekuruza bizasimburana. Dore rero iryo sezerano nzagirana nawe n'urubyaro rwawe. Umwana wanyu wese w'umuhungu azagenwe." Imana ibwira Abrahamu iti: "Sarayi umugore wawe ntuzongera kumwita Sarayi, ahubwo uzamwita Sara. Nzamuha umugisha ndetse nzamuha kubyarira umwana w'umuhungu. Nzamuha umugisha azaba nyirakuruza w'amahanga n'abami b'imiryango bazamukomokaho." Abrahamu yubika umutwe hasi araturika araseka, aribwira ati: "Mbese hari umwana avuga ku musaza w'imyaka 100 na Sara ufite imyaka 90 yashobora kubyara?" Abrahamu niko kubwira Imana ati: "Icyampa gusa ngo Isimayeli mukomereze ubugingo." Imana iti: "Reka da, ahubwo ni Sara uzakubyarira umwana ukazamwita Izaki. Nzagirana isezerano nawe, isezerano rizahoraho iteka kuri we n'urubyaro rwe. Naho kubyerekeye Isimaheli ndakumva, muhaye umugisha, nzamuha kugwira no kororoka bitagira urugero. Azaba se w'ibikomangoma 12 kandi nzamugira umuryango ukomeye. Nyamara isezerano ryanjye nzajyana na Izaki uwo Sara azakubyarira undi mwaka iki gihe." Imana imaze kuvugana na Abrahamu imusigaho irazamuka. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 128. "Nguko uko ahabwa umugisha umuntu utinya Uhoraho. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho agakurikiza inzira ze. Uzatungwa n'ibivuye mu maboko yawe, uzahirwe kandi byose bigutunganire. Umugore wawe azamera nk'umuzabibu warumbukiye mu nzu yawe. Abana bawe bazamera nk'ingemwe z'imitini zikikije ameza yawe. Nguko uko ahabwa umugisha umuntu utinya Uhoraho. Uzagira amahirwe muri Yeruzalemu iminsi yose y'ubugingo bwawe." Nguko uko ahabwa umugisha umuntu utinya Uhoraho. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Matayo umutwe wa 8 umurongo wa 1 kugeza kwa 4. Igihe Yesu amanutse umusozi, abantu benshi baramukurikira. Nuko haza umubembe amupfukama imbere aramubwira ati: "Nyagasani, ubishatse wageza." Yesu arambura ukuboko amukoraho avuga ati: "Ndabishatse, kira." Ako kanya ibibembe bye birakira. Nuko Yesu aramubwira ati: "Uramenye ntugire ubibwira, ahubwo genda wiyereke umuherezabitambo kandi utange ituro ryategetswe na Musa ngo ribabere icyemezo cy'uko wakize." Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Umunyarwanda ati: "Isuku ni isoko y'ubuzima." Mu gihe isuku ari isoko y'ubuzima, nk'uko umunyarwanda bivuga nyine, undi muhanga nawe ati: "Mu gihe isuku ari isoko y'ubuzima, Isayo nayo ni isoko yo guserebeka, gusuherwa, gusandara." Mubyeyi, muri izo nshinga ebyiri ari ugusana, ari ugusandara, wahitamo iyihe ngo iture mu rugo rwawe? Muri aya masomo turazirikana ku ngingo y'isuku, le soin, sanare. Ya nshinga y'ikilatini sanare, gusana, la purification. Tuve ku isuku y'umubiri tugana ku isuku y'umutima cyangwa isuku ya roho. Birababaje bavandimwe, kenshi hari ubwo duhera mu isuku y'inyuma gusa, inyuma hagacya, ariko imbere hakaba hari kunuka. Ya magambo abiri nanone ari impumuro, ari umunuko. Ni irihe jambo umubyeyi wahitamo ko ryinjira iwawe mu rugo rwawe? Isuku ni impumuro nyine, impumuro nziza, naho umwanda ni umunuko. Rero bakristo bavandimwe, dufashijwe n'amasomo y'uyu munsi, duhitemo isuku ituganisha ku isoko Yesu kugira ngo duhumure neza, tugire impumeko, impumuro y'amahoro, impumuro y'ubutungane. Isuku mu isomo rya mbere harimo ikimenyetso cy'isezerano kigaragaza isuku, ni ukugenwa, la circoncision. Muri uyu mugenzo wo kwigenyesha, Imana igasaba Aburahamu gukomera ku isezerano. Imana iti: "Dore iryo sezerano ngiranye namwe
n'urubyaro rwawe umwana wanyu wese w'umuhungu azagenwe amen bakristo bavandimwe uyu mugenzi wo kugenwa la circoncision ngisuku y'inyuma ku mubiri uratwerekeza ku isuku y'imbere umutima mu byiciro bitatu cyangwa amagambo atatu isuku batisimu n'ubutungane le soin le baptême et la perfection icyambere ngisuku y'inyuma igaragazwa n'umuhango wo kugenwa kugenwa n'umugenzi w'inyuma comme acte biologique wakorerwaga umuyahudi wese w'igitsina gabo rero uyu muhango ukatuganisha kuri batisimu ngisakamenyo twinjiza mu muryango w'abana b'Imana rikadufungurira imiryango rero aho gusa n'umuyahudi by'inyuma birumvikana ahubwo tugasana Kristo kubera nyine iyo batisimu anabyo nyine bituganisha ku butungane rero bakristo bavandimwe ikigaragara iyo wagumye gusa ku isuku y'inyuma kugenwa la circoncision imbere ho hashobora kubora ngo wa munuko dore ko badafata kugenwa nk'isuku y'ubuzima soin biologique ahubwo nk'inzira izagituma bakora neza imibonano mpuzabitsina cyangwa batandura na sida cyangwa nanone ngo uwigenyesheje agomba asambane aha ngo kuko wa mugenzi w'inyuma la circoncision ushobora gucakaza uwawukoze ukamwandavuza aho kumusukura bityo akaba yarindagira akandavura agasubira mu isaha mu ngeso mbyiza ubwandavure bityo akaba yakungikanye ibyaha byinshi agacupira umwanda nuko rero ubutungane bwe bugakendera nyamara kugenwa nyabyo ni ikimenyetso cyo kwirundumurira muri Kristo nk'abakristo nyine ukisanisha na Kristo nk'uko muri batisimu tubihabwa nuko mugenzi ukagukiza kwisanisha na Kristo nk'uko Yesu mu ivanjili none asukuye umubembe akamukiza mu ivanjili Matayo mutwa gatanu kugeza ku mutwa karindwi Matayo tugezaho inyigisho Yesu yatangiye ku musozi none uyu munsi dutangiye umutwa munani batubwira ko Yesu yamanutse ku musozi agatangira ibikorwa byo gukiza abantu bitwibutsa ko iyo twagiye gusenga twagiye ku musozi nyine cyagiye twumva ijambo ry'Imana tugatura n'igitambo cy'Ukaristiya iryo jambo riradukebura tuba twahuye na Yesu tugahura n'Imana kuri uwo musozi bityo rero twongera kumanuka ite misa est cyagiye misa nyine isojwe tukamanukira mu bikorwa by'urukundo ibikorwa byo gukiza abandi twitangira abagenzi bacu tukabagira neza nk'uko Yesu abiduhaye mu rugero kuri Yesu ijambo rihamagara ibikorwa les paroles per les actions ibikorwa by'urukundo Yesu rero amaze kumanuka umusozi ahereye ku gikorwa cyo gukiza umubembe umubembe ati Yesu ubishatse wagiza muri Isiraheli iyo umuntu yagerageje ibyago akarwara ibibembe icyo gihe afatwaga nk'uwahumanye ubwo agahita ahabwa akato akajya kuba hawe nyine kugira ngo atanduze abandi yanabe yitambukiye mu nzira kugira ngo nawe yumve akayaga mbese akuka k'abazima ugakitwa inzogera akagenda avuza inzira yose ati umubembe aratambutse wahumanye wahumanye iyo nduru cyangwa izo mburira bikaburira abagenzi bandi ngo bave mu nzira atabahumanya byumvikane ko iyo nzira umubembe aciyemo abandi bahitaga bahunga burya bavandimwe igihano cyangwa uburozi waho umuntu cyane cyane umurwayi bugahita bumuhuhura ni ukumuha akato isolement uwo murwayi ndakubwiza ukuri ntamara kabiri kuko nyine ahita atakaza icyizere cy'ubuzima icyanga cy'ubuzima le sens de la vie guhabwa akato ni nko kumukuraho icyizere icyo ni igihano gikomeye mu ivanjili turumva umubembe atakambira Yesu niko kwageza ahaga icyo twakura muri iri somo ni uko uyu mubembe atatugarika Yesu ntabwo ategeka Yesu ati Yesu nkiza vuba nigendere oya aritonda agacisha make arapfuka imbere ya Yesu ati nyagasani ubishatse wankiza Yesu amugirira impuhwe arambura ukuboko nuko aramukiza bakristo bavandimwe gupfukama byananiye shitani ni ikimenyetso cyo kwiyoroshya cyo kwemera ikosa no gusaba imbabazi ni ikimenyetso cy'uko ushaka koga mu nyanja y'impuhwe z'Imana nuko rero ugashira umunuko ugacya bityo Yesu akavuguruza ya mvugo y'abanyarwanda bamwe na bamwe babanebwe n'abapagani bati akabayicwe ne ntikoga ngo niyo koze ntigashira umunuko nyamara umukristo we wamenye Yesu uzi Yesu uzi agaciro ka Yesu n'uburyo akora ibitangaza umukristo nyawe yemeza ko akabayicwe ne koga kagacya bitewe n'ukoza n'icyo akogesha aha Yesu rero ni utkoza akatwogesha amasakramentu ye byamenyetso bitagatifu nyina akoresha kugira ngo dutagatifuze muri kiliziya ye cyane cyane turazirikana ku muti cyangwa amazi Yesu akoresha ngo duke dushire wa munuko ni penitensia isakramentu rya penitensia uriherutse ryari ngende iherutse ryari ibaze nange nibaze
ibibembe bishushanya ibyaha dukora ducumurira Imana. C'est le péché. Nk'uko ibibembe mu isezerano rya kera byahishaga ubirwa y'akato, niyongere gusabana n'abandi, ni nako icyaha kitujyana kure y'abavandimwe n'Imana. Icyaha kigira ingaruka eshatu ku Mana, ku bandi no kuri wowe. Hari ibintu bibiri mu Kristo umuvandimwe twazirikana ku cyaha. Ubugome bw'icyaha n'impuhwe z'Imana. Umuhanga ati, niba ushaka gutinya icyaha no kukirinda, umenye ko iyo ugikoze ari nk'inkota ujombye mu mutima w'Imana. Ubukana bw'icyo cyaha, ubukana bw'icyo cyaha nibwo wugi bw'iyo nkota. Nuko Imana bakayigota bakayishyira hagati, umusamanya afite icyuma, arakibanguye yavuye mu nzu z'indaya amaze gukijomba Imana, igisambo gifite icyuma, umusinzi afite icyuma, umubeshyi, umugome, umwicanyi aragifite gikomeye kandi gityaye, umugome, umuhakanyi, abo bose n'abandi b'ingeri nyinshi bafite ibyuma kandi bose biracyaye. Nuko rero bashyize Imana hagati, buri wese arashaka kuyijomba vuba vuba ngo yiruke bataramufata, bityo ntihazagire urabukwa n'ibyo yakoze. Nuko gaharanira kunyarutsa vuba na bwangu ngo ajombe Imana yirukire. Ngaho nawe ibaze mubyeyi, iyo Mana yagowe pe bashyize hagati, ese mubyeyi wowe wagukikiza n'ibyo byuma byose wahungira he? Wamerute? Bose baramutse babiguhurijeho icyarimwe, wamerute? Wahita upfa birumvikana. Nk'uko uko Imana yagowe, muvandimwe, ni ukuri Yesu afite ibikomere byinshi by'abantu ahora agirira neza, akabakiza ibyaha, akabakiza indwara, ariko bakamwishyura amacumu n'ibyuma bamusonga. Ese mu Kristo kuriya w'umupagani amujombye icyuma, nta nubwo azi n'Imana pe? Nanjye umwumva buri munsi nkomeze ntihaze koko icyo cyuma, nkomeze nungikanye ibyaha? Ese mu Kristo ubu nta buryo wabererekera ku ruhande rwawe? Byibuze ku ruhande rwawe hakabonekamo imiyaga, Imana ikaboneraho ubuhumekero ku ruhande rwawe, ku ruhande rwanjye. Ese kuki nahora mu bajomba Imana ibikwasi, imigera n'ibyuma? Kuki ntajya mu bayihinzira ngo yitambukire maze ikomeze idukize? Ngizo zambuwe Yesu yifuza kutugirira uyu munsi, nitwemera tugapfukama tugaca bugufi. Ibiganza bya Yesu birambuye bikiza umubembe bisobanura bya biganza by'umusaseridoti aturamburiraho adukiza ibyaha mu ntebe ya penetensiya, absolution, guhanagurwa ibyaha. Yesu ati, genda wiyereke umuherezabitambo. Kwiyereka umuherezabitambo. Umunsi umwe umukobwa wabaga ku mugabane w'Uburayi aherutse kubaza padiri wari uri muri Afurika ati, ubu se padi ko korona yakamejije, ubu ntiwanyihera penetensiya kuri WhatsApp, niriwe njya kwifungura abanyamahanga hato bataza no kuncisha mu ijisho? Padiri aramusubiza ati, habaho amasakramento, ibimenyetso binini ndetse n'ibimenyetso bito bito, les sacrements et les sacramentos. Ibyo bimenyetso binini, les sacrements, ni amasakramento arindwi: batisimu, penetensiya, ukarisiya, ugukomezwa, ugusigwa kw'abarwayi, ubusaseridoti no gushyingirwa. Ibyo bimenyetso rero bigaragara bihamagara ibitagaragara, présence réelle ou physique qui appelle présence spirituelle ou invisible. Ni ngombwa rero mu Kristo nyuma yo kwisuzuma, kwicuza, ukajya kwirega ibyaha byawe imbere y'umusaseridoti imbona nkubone, amaso ku maso. Uwo musaseridoti ugaragarira amaso ahagarariye cyangwa ahabereye Kristo, we utagaragarira amaso turebesha, ahubwo nyine amaso y'umutima, aho ngaho nyine mu ntebe ya penitensiya. Ni nko mu cyuzi cyangwa inyanja y'impuhwe z'Imana. Intebe ya penitensiya ni nko mu cyuzi cyangwa inyanja y'impuhwe z'Imana. Mbese mu ijambo rimwe, icyo kimenyetso kigaragara kikerekeza ku bitagaragara, lo visible qui conduit à l'invisible. Bityo rero mu Kristo ntabwo amasakramento atangirwa kuri interinete, kuri WhatsApp, kuri telefone cyangwa kuri indi koranabuhanga, cyakora le sacramento bya bimenyetso bito bito nk'umugisha, gusenga, kuririmba, ubujyanama, conseil spirituel, omeli, inyigisho. Ibyo byo ushobora gukoresha ikoranabuhanga cyangwa n'izo za WhatsApp. Naho ngaho Kristo arahakiriza, Kristo akoresha uburyo bwose kugira ngo adukize. Rero mu Kristo muvandimwe, uko ikinyabiziga kitamara umwaka kitarajya muri controle technique, ni nako buryo mu Kristo atakamaze umwaka atarahabwa penetensiya, atari isukura, atari igorora, atari itunganya. Rero wabishobora rwose ukayihabwa rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu cyumweru cyangwa yo no ku munsi, n'igihe cyose ubona ubikeneye, kuko twese turi abanyabyaha kandi igihe n'igihe dushobora gucumura. Nk'uko penetensiya ikenerwa buri gihe cyose, nk'uko iyo ugiye kurya nyine ubanza no gukaraba, dore ko nyine nta muntu yubashye uryana umwanda. Uko kwisukura imbere yo gufungura
cyangwa na mbere yo guseruka mu Kristo muvandimwe ujye wuka ko na Yesu nawe akeneye ko wamugeraho utunganye ukamugeraho ukeye ufite isuku cyangwa na butitunganyije ukihutira nawe kwitunganya ukamutakambira nkuriya mubembe twumvise mu ivanjiri ngo agutunganye agukize umwanda kuko umwanda ibyaha n'umunuko anabyo abanyarwanda baciye umugani ngo nta mupfu winukira rero muvandimwe igihe cyose uzacumura ukumva ntacyo bikubwiye aha uzamenye kugiye gupfa cyangwa ko wapfuye aho ni danger de mort uhegere nyine wapfa reka rero soreze ku magambo ya Bikira Mariya mu buhanuzi bwe ikibeho adukangurira kugira isuku y'imbere Bikira Mariya ati aho gushishikara kubonesha amaso y'inyuma y'umurimbo ni mushishikare kubonesha amaso y'umutima amen arongera ati arongera arabaza ati muri yuhagira nabazaga niba mwaka penitensia Yesu ubishatse wangiza udusabire Bikira Mariya kuri ubu n'igihe tuzapfira amen mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padiri Masumbuko.